Ruhamya nkiko nibyo hari match nziza yagiye afata yagize na match nziza kuva aho bigeze ubu ngubu ntekereza ko yakina kuko kuri Claude nawe niyo navugaga nti ugingo nawe no mukinnyi mwiza ariko nabonye amakosa akora byanashyire equipe mu bibazo buriya ubunyungutse ku buryo bwo kuvuga ngo nabanzamo nanjye mbonye umwanya n'umutoza akakubona ariko nka kapiteni ntabwo ari ikintu cyo kudutaho Claude akwiye kujyamo ahantu ngiye ntemeranya rero no kubanzamo ni kuri kabiri ka Kagege Kagege ku cyo aperi izakenera ndebye abakinnyi igiye kwakira Mborenga n'umukinnyi mwiza arazamuka ariko tunibukiranye yuko umupira wa nyuma ni kimwe muri defa yagiye agira kuva muri kariyeri ye ni nayo mpamvu nabanzotanga bajyaga bajyamo yahindura nka cross ebyiri eshatu ziba presi tukavuga ati iki kintu ni cyubanza amabura rero kuri Kagege wari ufite n'umwanya ubanzamo mbere yo kuza kwa Mborenga kuri Mborenga nanone yagiye kujya muri nationale atameze neza muri aperi tubyibukiranye akora match mbi ya Nigeria bamushumbusha kutamushyiramo kuri match ya Zimbabwe mpamya rero ko ku ikipe ya aperi batakabaye baderanja Kagege nawe umutoza yakabaye amuha umwanya ariko kuri Barafinda aho nanjye mpamya ko yakabaye areba uburyo yitamukoresha uri umukinnyi uvanye forume nka zira muri national amaze gutsinda igitego nka kiri kwirushanwa nk'irukeneyemo igikombe ntabwo rero urguduta ugomba kwita umushakira umwanya wenda Omedi akaba yaza nyuma Sekiganda nawe barebye mu myitozo w'umunsi umwe akoze bamenya niba koko ari umukinnyi wo gushyira kuri nimero 6 cyangwa Dawuda wagarutse akaba ari we wahitamo gukoresha nka Sekiganda we bavuga ko n'ubundi ntabwo asanganye umwanya wo kubanzamo kubera ko Mediane yabo tumaze kubona ko abakinnyi bamaze gukonfirima ni Dawuda ni Dawo na Ruboneka wenda umwe agize ikibazo no Sekiganda yaziramo gusa ni ikintu cyiza kubera ko bakinaga uko bameze ariko bamwe muri bo badafite umusimbura wajyamo kubera ko Ramazani yagiyemo cyangwa na Lamine Ba ubona bari hasi cyane isubira hasi bisaba kugira ngo bajyemo wenda ikipe yabonye intsinzi ariko bashyizemo handi uri gushaka intsinzi rigoga uri gushaka intsinzi washyiramo Ramazani na Lamine Ba kuvuga ngo ugiye kubona igitego ahubwo wenda bajyamo kugira ngo uruhutse ababonye intsinzi ariko Sekiganda we ushaka kuvuga ngo nkurikije uko umukino uri kugenda nkeneye milieu récupérateur défensif cyane udefanda cyane ukazanamo Ronald Sekiganda ni nyongera nziza cyane umutoza abonye wenda baramutse bagize no ku mukino wa nyuma reka tureko bazabigeraho ubwo nejo saa 5 n'igice ari Hilal iteye ubwoba nayo equipe abakinnyi bagira ku 10 bavuye muri national ya Sudan bageze Tanzania Dar es Salaam bagiye gufasha ikipe ya Hilal kuvanamo aperi uko tuvuge ngo banuza baje kandi banamenye nawe yazanye 10 baraziranye mushize match yakomeye aperi bakuyemo n'umukino ukomeye ikipe ya Aperi Football Club buriya no ku munsi w'ejo mu kiganiro n'umundi tuzayigarukaho mbere yuko umukino utangira reka dutange umwanya tujye mu ncamake y'amakuru mu Kinyarwanda twe tugaruka ngaye nguko murabyiyumviye rero kubijyanye n'uyu mukino ikindi wamenya nuko aya makipe yombi ari buze kumanuka ku kibuga kuri uyu wa gatandatu tariki 13 Nzeri baraza kuba bakina umukino wa Sekafa Kagame Cup mu mikino ya kimwe cya kabiri cy'iri rushanwa iyi kipe ya Al Hilal Omdurman ni mu makipe akomeye cyane haba mu gihugu cya Sudani ndetse na hano ku mugabane wa Afurika ikindi wamenya nuko iyi kipe ya Al Hilal Omdurman imaze kubimanura abakinnyi bagera mu 10 bavuye mu ikipe y'igihugu ya Sudani mu irushanwa ryo gushaka itike yo kuzajya mu gikombe cy'isi uyu ni umukino uzaba ukomeye cyane kubera ko n'ikipe nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu APR nayo ifite ingamba zikomeye cyane zo gutsinda uyu mukino ndetse ikaba yagera no ku mukino wa nyuma igatwara igikombe ikipe ya APR ikomeje narwe kuyifuriza amahirwe masa nimba nawe uyifuriza amahirwe masa kwandikire muri comment ubitubwire utugezeho igitekerezo cyawe nimba kandi ari ubwa mbere ugeze hano ukaba ugiye kubana narwe ku nshuro ya mbere ukande subscribe ntibagirwe gufungura inzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho umunsi ku munsi nge nitwa Elsa nishimwe mwabanye muri iki kiganiro